Mbese iyo numa ko atari kuyibona? Ayiwe we. Kuko utari kugira vuba vuba wabaye. Waba uretse ariko. Simba ndetse uri mubi. Ubuzima ntupfa gukuramo akanyoni. Gira vuba vuba rero. Ahubwo ndibutse, uzi ko nibagiwe agakingirizo? Nawe ugirizaga abantu pe. Ntizajya Imana nziza umukobwa umva ameze ngo nawe tekereza ameze nka gutya, ameze nka madamu nziza Imana, kandi pe n'indinda gatoya araba yahagurutse. Ni ukuri mwana nziza gatoya. Mu mwanya wanjye rero nawe sha. Dukahoraga ndabizi. Two nari mfite muri ino minsi naradukoresheje twose ndaturangiza, reka nanjye ndikire mwana. None se waradukoresheje ari ubwo twacitse? Pfa kukandiza n'imbabazi. Gatubangame, gatubangame. Mbuga tubangame, mbuga tuba. Ndunjakire ahantu hafi nyine, ubwo ndagiye, ngiye gusura umuntu. Ugiye? Ni umuntu wo tuziranye ngiye kujya gusura nyine, ubwo nduba wanjakira ahantu hafi. Umva nino kumva wibuke ndahiriza udukwi umese n'ipasi, mbese ukora niki n'udusugura. Oya, nibyo byo bimwe nabirebye, ariko nimugoroba nimva yo ngo ndaza ngo mbikubwire, ndaza mbikwereke. Eh. Eh. Ugenda gusa noneho. Sawa. Eh. Mbuga tubangame. Yewe, nari namenyereye kandi kuzakuzana mu ndobo. Abandi bajya muri lodge, nawe ngo Oyo hari abarimo imiziki buriya imiziki ariko zicangaga umuntu umutwe, ko mu ndobo amajwi y'inyoni uragazi, inyamanza urayizi, inuma ngo kuku kuku. You will move out of this house. Aba ari ibintu nicyo byiza. ngukundira nyine, umenya utuntu twiza. Ndagutikurira hano cyangwa ndakunyogotera muri iyi. Ngwino nkwereke, ngwino nkwereke. Bo sutama, sutama hano ngwereke. Sutama, sutama ngwereke. Unama, unama ngwereke. Kandi ngiye kukwereka akanyoni yawe n'amakuru kumva, kubera ko hano nibwo uzajya unarumva n'amajwi y'inuma neza kumva. Mbese iyo numa ko atari kuyibona? Ayiwe we. Utari kugira vuba vuba wabaye. Waba uretse ariko. Simba ndetse uri mubi. Ubuzima ntupfa gukuramo akanyoni. Gira vuba vuba rero. Ahubwo ndibutse, uzi ko nibagiwe agakingirizo? Uzajya ukazana na Oya, ryari? ngiye kuvuduka agakingirizo mpita njya kukazana. Nganda ari. Usigare buranza. unamye gutya, ndiwunamo ugume gutya, ndagusanga utyo, ugume gutya undegereje. Ndakibaza. Ngiye gutira agakingirizo. Niyo njuti, niyo nju, reka nkubwire, wandize agakingirizo. You will move out of this house. Ndi gushaka niyo njuti. Nagira ute se? None se ko ari utuntu ushaka kumubwira? Tumbwire njye kumukubwirira nyine, hari utuntu twari gukora muri Oya, oya, ndose ko ari utuntu ni utw'abana kandi wowe uri mukuru. Arava ajyane, ariko si ngombwa kumubyutsa kuko wambwira ngajya kumubwira, Oya, uriya mukuye mu bitotsi yanagwara ahubwo. Oya, mubwira aremera, mubwire ngo ni wa munywanyi we Tsayo. Ariko sha. Ni Tsayo wandi wo kwa Rujonjori. Ariko sha, sinzi ibintu by'urukumbisha. Oya, nta kintu nguhishe, sisi hari ikintu mvuze. Nze mukubwirira ze mubwire. Byo kuvuma. Komera mu mwanya wawe. Umva se. Komera. Ni ubuhoro si? Ngo ndi wabyishimo dore tu tujya kurenza. Akadego yawe ubwawe uri kubyumva nyine. Ubonye? Dusitire simaze kudukura. Genda. Nawe gira nawe uve mu bwana umanze usirimuke. Wandiza agakingirizo mwa. Nzajya Imana nziza umukobwa umva ameze ngo nawe tekereza ameze nka gutya, ameze nka madamu nziza Imana, kandi pe n'indinda gatoya araba yahagurutse. Ni ukuri mwana nziza Mu agakingirizo. mwanya wanjye rero nawe sha. Dukahoraga ndabizi. Wibutse ukerewe pe, sinakubesha, buriya mwanya wanjye wibutse ukerewe, kuko nari nzite muri ino minsi naradukoresheje twose ndaturangiza. Reka nanjye ndi ikiremwa. Nose waradukoresheje, ari ubwo twacitse, pfa kukandiza n'imbabazi. Nose n'utwo nakoresheje natwo ko nadutaye mu ngarane ejo bundi. Oya, man. Kandi tukaba dusa nabi ko utashobora no kutumesa. Ngo genda utwoze n'imbabazi, genda utwoze kamwe rutoki. Nako nagakoresheje mu cyumweru gitahamwe. Oya mwana, mu cyumweru gitaha yego karafuritse, ariko genda wongere ukamesa, urushaho gushyiramo amavuta y'ubuto, ni ukuri. Ariko hari ako nari nashize ku idirisha mu mezi 2 ashize, ni kuvuga ngo nanjye nze nimbura kandi nzakiyuburaho nanjye ngakoresha, nsanze nanjye ngakurebera ndebe niba nakabona. Ngandebe. Ndari byose. Nibyo. Nawe ugira uve mu bana, nawe umanze wiyubure aka kaduka nyine ukandebere ntagire umuntu ukajyana. Reka ndakareba. Ndaje. Kandebere. You will move out of this house. Umunywanyi wanjye rero urigengesere ukarebe neza uko ngaguhaye bari kuzakangarurira, nanjye nzagakoresha. Icyo mwako wakanduye. Nduzakica cyangwa ugashwanyura. Urakoze. Karakomeye, ni original, karakoresheje ubundi kanguriye neza. Ariko sha, asoni mubwira, ariko bone ubwiraga ubwoba, ndasoni buriya. Ndanabukingira gape. Kujya uranyiba amafaranga agera mu koti ryawe ngayabura. Amafaranga gawe ukayahereza bano bana biwe. Kubizi nabikora, mubaza ahubwo nawe, mubaze. Ugomba kumpereza amafaranga Ndago y'umuhereje ngwibyo rero. Papa, ndago ngwibyo pe. Amafaranga y'umuhaye ugomba kuyampereza cyangwa tugahita tubipfa kano kanya. Ndago najyanye nuko. Karaga king bambe ka. None umuhaye ibiki? None umuhaye ibiki? Wamubaza nyine, wamubaza. Aguhaye ibiki? Ariko sha, ibi bintu ndago nabyemera, ibi bintu ndago nabyemera. Gira amaboko guca, gira vuba. Ibi bintu ndago nabyumva, oya, ntabwo bishoboka. Ese ibi bintu byavamo? Ntabwo byashoboka, ntabwo byavamo. Ese uri kumva ibi bintu byashoboka ra? Ntabwo amafaranga yose nge ntabwo kumvira. Ndako mvite. Oya, ingofero n'umusatsi baranyogo. Nawe rega ujya uracisha amatu, ubonye hari ikintu mu kuko dufashe. Ndakindi ndongenda nibaga. Sha, genda, ariko ninongera kugufatira mu rugo rwawe. Oya, ndasikomba tuje. Ni umuvandimwe, ni umuvandimwe. Nzakwica. Erega ni urungano. Nzagutsinda hano nongera kukubona akwibiraga amafaranga yawe. Oya. Nzakwereka. Igisaza, iki gisaza ni ikigome nubwo tubanaga guca iyi, ariko nkomeza ko Avanguyemo ingofero avagafashe. Uburyo byo nanjye ndebe akareba ino ngabe. Kaba cyo kaba nk'indoro. N'umukwavu. Kumva. Kuvuga ni ugutaruka, dore ndakagutije neza. Kano ni original, kano ni original, karabigorera pe. Waba utakagaruye ukaba ukoze iki? Ndibibaho da. Umva. Mani ndize nawe uri kubibona nyine agasuka rogo, nawe uri kubyibura. Genda mwana, udasiga yiyubure no sinabwo ndobwira ngaguherekeza nyuma. Oya da, no si. Iyo ni rimwe gusa. Irasi ni papi ibyo urabomberekejemo. Ahubwo uturongera tugahuze mvuge. Byari bidasangirwa mwa. Ubwo turongera tugahuze nyi. Sha, ndari binyere ariko nzajya kuzana tuno tuzi. Sawa. Ndari bi. Nganze yahagurutse we. Umva we, umva. Ndago mubonye. Ndetse. Ando namusize yunamye wa mukobwa. Si hano wasigaye umukobwa? Oya, nda mukobwa wabonye muno. Nda mukobwa mbonye. Aracyari hahandi. Ntusi wigeze umunzigira, hari umukobwa wigeze Oya, unzigira mwa? mundoki, ndawumve mundoki. Nta mukobwa nabonye. Ndawubonye. Reka. Ubwo ndamuntu ubonye wowe guma mu byawe. Iki gihungu igihe cyagendeye cyagiye kukacora muri Kongo. Igihe nunamye amasaha 2 arashize. Mwana we, ahubwo arasanga naniruhiye. Umva, noneho bwira neza nakazanye, unama neza nakazanye. Nanda makasana nango Tanzania. Eh? Akosho nuko gutumye gutasha wagatana gute? Nango gutumye gutukunda ibishuguri. Papa, uri mubiki? Ndi mubiki ndetse niko ndatana umuntu. Mbega cyo nakubwire ngo ubundi wagiye kuzana ubukingirizo ari nabugutumye. Reka two kugure ni mu gihe yabikoze rero byarangiye. Guma nawe ushobora ukambara ubundi nubwo narangije kugakora. Bitwaye iki, bitwaye iki? Ge wagendeye. Ugiye kuzana ubukingirizo. Pandunga zanuriye umukazana.